Yes, reka mfatuno mwanya nongere nshimye mwese wamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda updates mbona no komeza kwifuriza umugoroba mwiza ndetse no komeza kugubwa neza kuri mwese wamukutwerekaka ko mubana natwe waba udukurikira uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse nawe udukurikira uri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi yose nka wanongiye kwifuriza amahoro n'imigisha mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi ngira nko maje kwimenyera rero uyu ni Rwanda updates tugenda tukugeza amakuru atandukanye amakuru bagenda andiko n'ibinyamakuru bitandukanye byano igihugu cy'u Rwanda amakuru bagenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ariko ahanini tukibanda hano mu gihugu cy'u Rwanda aho muri politiki muri showbiz umenye imyidagaduro n'andi makuru menshi menshi aba atandukanye ngira ngo maje kumenyera ko ayi yose tugenda tuyakugezaho gatanu kuri gatanu mu gitondo cyo kuri uyu munsi rero nibwo nabageje inkuru yavugaga ku bijyanye na grenade yatewe mu mujyi wa Kamembe ndetse igakomeretsa abagera kuri bane ndetse kuri ubu ngubu rero tukaba tugarutse kuri ino nkuru tukubwira abayiteye aho bayiteye baturutse ndetse n'ikiganiro n'ibiganiro bitandukanye abayobozi batandukanye bagiye bageza ku baturage bo muri uyu mujyi wa Kamembe babahumuriza ndetse n'ubutumwa bukomeye cyane bahereje abaturage bo muri uno mujyi ku buryo bwimbitse muri iyi nkuru nibyo tugiye kuba tugenda tugarukaho ndetse tunacukumbure ibijyanye n'iyi nkuru cyane ko kare twayibagejeho mu buryo bw'incamake twihuse cyane reka ku buryo burambuye tukugezeho ino nkuru ariko nawe ureba handitse subscribe hakanda mu rwego kugira ngo ugikomeze ubane natwe gatanu kuri gatanu. Polisi y'igihugu cy'u Rwanda ikaba yemeje ko abantu bane bakomerekejwe na grenade yatewe mu mujyi wa Kamembe ndetse ababigizemo uruhare kuri ubu bakaba bakomeje gushakishwa. Umuvugizi wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda CP Johnson Bosco Kabera akaba yemeje ko abagabye igitero batari bamenyekana. Ni mu itangazo ryashyizwe ahagaragara akaba yagize ati kwa 19 ukwakira mu masaha ya saa moya n'igice z'umugoroba umuntu utaramenyekana yateye grenade mu mujyi wa Kamembe mu karere ka Rusizi ikomeretsa byoroheje abantu bane bakaba bahise bajyanwa kwa muganga ndetse kuri ubu ngo bakaba bamaze koroherwa. Inzego z'umutekano zikaba zatangiye gukora iperereza rigamije gutahura uwo ari we wese waba wabigizemo uruhare nk'uko itangazo rya polisi y'igihugu cy'u Rwanda rikomeza ribivuga. Ni kuri iki cyumweru kandi Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professeur Shyaka Anastase yagiranye inama n'abayobozi ndetse n'abaturage muri uyu murenge wa Kamembe aho bashishikarijwe kurushaho kwicungira umutekano. Yavuze ko nubwo habaye iki gitero cya grenade ko umutekano w'igihugu cy'u Rwanda urinzwe ku buryo abaturage bakomeje imirimo yabo kandi nta kibazo na gitoya gihari. Mu magambo yagize ati umutekano urahari ndetse n'ababigerageza cyangwa se abangaba bagerageje guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ati barasa rero nk'abantu badafite aho bashingira ndetse bakavuga bati reka mfe kujugunya ndebe niba hari icyo kafata. Ariko nanone abaturage ba Rusizi bafite imbaraga kandi umutekano urahari aturetse hano muri Rusizi n'ahandi hose mu gihugu cy'u Rwanda nta kibazo na gito gihari umutekano ni wose. Minisitiri Shyaka akaba yavuze ko rero buri muturage akwiye kuba ngakwiye kubera ijisho rya mugenzi we kandi inzego z'umutekano ziteguye kubafasha uko bishoboka kose. Yagarutse kandi ku gace katewemo grenade avuga ko ngo ari ahantu hameze nk'ahari akajagari kandi rero ngo hari urumuri rukeya no kuvuga ko nyine nta matara ahari ndetse akaba yavuze ko rero bagomba ngo guhita bahashyira amatara mu rwego rwo kugira ngo birinde abo bantu baturuka hirya no hino baza kuhatera za grenade ko hagomba guhita hashyirwa amatara. Yakomeje agira ati abari bagize icyo kibazo cya grenade bajugunye ati bakajugunye mu muhanda ati bishashiriro byako bigira abantu bitarukira atariko nabwo byari bito cyane ati bagiye kwa muganga ngira ngo nanu amaziyo amasaha abiri bahise bongera bisubirira mu ngo zabo ndetse ibikorwa byabo birakomeza bikomereza ibikorwa byabo bya buri munsi atariko nanone nubwo ibyo ngibyo byabaye ntabyo dushaka turifuza abaturage batuye mu mahoro kandi nta kibazo na gito bahura nacyo. Ati turashaka rero umutekano wuzuye ati ndetse turashaka abanyarwanda bajyana mu cyerekezo cy'iterambere ati turifuza ko abanyarwanda twese duhuriza hamwe ati ndetse rero turakangurira nabo bari hanze y'igihugu ko bataha tugafatanya kubaka igihugu cy'u Rwanda ati ndetse tugakomezanya twese hamwe guteza imbere igihugu cyacu.
Minisitiri Shyaka akaba yavuze ko abakoze ibikorwa baturutse hanze y'igihugu ndetse abasaba gutaha mu gihugu cy'u Rwanda ngo kuko ibikorwa byo na hantu naho tuya bizigera bibageza na gato. Yakomeje agira ati niyo waba ufite uwo muvi ndimwe rwose mubwira atahe kuko tuzamufata nk'umwana w'igihugu cyacu n'ubundi ati nubwo yaba ari ikirara. Ati cyakora kandi niba hari ibyo akirwana nabyo ati ubutabera rero buzakora ibishoboka byose azakurikiranwe n'amategeko. Atariko kandi ndagira ngo mbwire abanyarwanda bose ko igihugu kirinzwe ndetse ko umutekano uhari nta kibazo na gito gihari. Ni mu minsi ishize nanone kandi cyo twakwibutsa nibwo abandi bagizi ba nabi bahungabanyije umutekano mu karere ka Musanze maze bica 14 abandi barakomereka, ariko kandi ako kanya inzego z'umutekano zikaba zarahise nazo zibageraho zicamo 19 batanu bafatwa mpiri. Minisitiri Shyaka akaba yasabye abaturage kurushaho kwicungira umutekano ndetse abaturage bakaba bateze amatwi ubutumwa bw'abayobozi batandukanye bagiye babagezaho nk'uko mafoto atandukanye mukomeje kugenda mubibona. Abayobozi n'abaturage bakaba bagaragaje ko bataciwe intege n'ibyabaye ndetse abayobozi kuri aya mafoto mukomeje kugenda mureba bakaba berekeje aho ino grenade yatewe mu mujyi wa Kamembe. Minisitiri Shyaka akaba yari ari kumwe n'umuyobozi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CP Rutikanga Rogers, hakaba hari kandi umuyobozi w'ingabo mu ntara y'Iburengerazuba Major General Alex Kagame ndetse na guverineri w'intara y'Iburengerazuba Munyentwari Alphonse, hakaba kandi hari n'abandi bayobozi batandukanye bose bagiye aho ino grenade yaturikiye. Gira ngo rero ngayo nguko kubijyanye ni grenade yatewe ndetse mwumvishe abayiteye ko baturutse hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ariko kandi mu butumwa bukomeye cyane abayobozi bakomeje kugenda bahereza abaturage bakaba bavuze ko niyo waba ufite umuvandimwe wawe uri hirya no hino wamubwira agataha, cyane ko igihugu cy'u Rwanda cyiteguye kubakira kandi nk'abana n'ubundi b'igihugu cy'u Rwanda ndetse ko nta kibazo na gitoya gihari ndetse uretse ni grenade yatewe umutekano ukaba ari wose. Ngira ngo murumva ko nabo bantu bane yakomerekeje ko bamaje gusubira mu rugo ndetse ko ibikorwa byabo bya buri munsi byakomeje nk'ibisanzwe. Mukomeze mugiriwe byiza rero ku batari bakurikiye ino nkuru yose. Ngira ngo tuyibagejeho 5/5 ngendagaruka mu kanya nkomeza kugenda nkugezaho andi makuru abatandukanye by'umwihariko rero nkaba ndi bugaruke ngenda nkugezaho inkuru irebana n'umubano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda, aho kuri ubu ngubu u Rwanda rutegereje ubutumire bwa Uganda ni mu nama ya kabiri yiga ku masezerano ya Rwanda. Iminsi 30 yemeranyijwe nk'igihe kitazarenzwa ngo rero hakorwe inama ya kabiri yiga ku masezerano yasinywe hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda, ikaba yo yaramaze gushira ndetse kuri ubu ngubu hakaba hategerejwe ubutumire buzatuma intumwa z'igihugu cy'u Rwanda zihaguruka hano i Kigali zikerekeza i Kampala ni mu nama ya kabiri. Ibyo byose rero ni mu kanya gatoya ndagaruka ngenda mbikugezaho 5/5. Mukomeze mugire umugoroba mwiza.